Guverineri mukuru wa Canada Julie Payette n'itsinda yuboye baherekejwe na Minisitiri w'Ikoranabuhanga Ingabire Paula basuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi. Akigera kuri uru rwibutso yashyize indabo ku mva ishyinguyemo abasaga 250,000 bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, anafata umwanya wo kubunamira mu rwego rwo guha agaciro abishwe bazira uko bavutse. Guverineri Julie Payette yanasuye ibice bitandukanye bigize urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, asobanurwa amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ubukana yakoranywe igasiga ihitanye ubuzima bw'abasaga miliyoni. Ambasaderi wa Canada mu Rwanda Lisa Stadebaye avuga ko guverineri mukuru wa Canada n'itsinda ayoboye basuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali mu rwego rwo guha agaciro abazize Jenoside yakorewe Abatutsi no guhumuriza abarokotse. We felt it was very important to come here today to pay respects to the victims of the genocide against the Tutsi. Twatekereje ko ari iby'agaciro kuza hano kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Nanone duha agaciro abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Kandi tuzakomeza gushyigikira iki gihugu kugira ngo gikomeze kigire ubudahangarwa. Twishimiye rero kuba hano aho ku munsi w'ejo tuzifatanya n'Abanyarwanda ku munsi ukomeye. With the people of Rwanda on this very difficult day. Nyuma yo kuva ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, Guverineri mukuru wa Canada Julie Payette yanasuye urwunge rw'amashuri rwa Karama ruherereye mu murenge wa Kigali, akarere ka Nyarugenge. Igihugu cya Canada gitera inkunga iri shuri biciye mu mushinga Right to Play, aho ibigo by'amashuri bifashwa kubona ibibuga by'imikino. Amasomo atanzwe biciye mu mikino abanyeshuri bakaba bayafata vuba, nk'uko umuyobozi w'umuryango Right to Play mu Rwanda Jonathan Elia Howard abisobanura. And what we do really though is we show teachers how to use play. Icyo dukora ni ukwigisha abarimu uko bakoresha imikino mu bintu byose bashaka kwigisha. Yaba imibare, ubuvanganzo, ubumenyi bw'ikirere, isuku, biga uko bakoresha imikino bakigisha. Imikino ni uburyo bwiza bwo kugera ku bana. Umuryango Right to Play mu Rwanda ukorera mu bigo 63 byo mu turere tune. Umuyobozi w'Akarere ka Nyarugenge Kayisime Nzaramba ashimangira ko guteza imbere imikino inatangirwamo amasomo byongera ireme ry'uburezi mu mashuri. Ariga agafata vuba kuko ntashobora kwibagirwa umukino, nta nubwo ashobora kwibagirwa ubu buryo bwakoreshejwe. Bijyanye rero n'ireme ry'uburezi, turizera neza ko umwana kuko yanga ikintu kimurambira cyangwa gifata igihe kirekire, iyo mikino bakina cyangwa biciye mu bitabo basoma no mu buryo bakoramo siporo bagenda bababwira, bibafasha kugira ngo tunagere no kuri rya reme ry'uburezi, kuko bikundisha umwana gusoma. Kandi gusoma murabizi ko umwana wakunze gusoma bimufasha kugira ngo anamenye byinshi birenze n'ibyo yigishijwe. Ni umunsi wa kabiri w'uruzinduko rwa Guverineri mukuru wa Canada Julie Payette n'itsinda ayoboye, bakaba baraje mu Rwanda kwifatanya n'Abanyarwanda n'isi muri rusange kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Umuhango uteganyijwe ku munsi w'ejo tariki ya 7 z'ukwezi kwa 4. Kwizera John Patrick, Kigali.